narakize abantu mubahantu heza ngaha na amafaranga ni yabikoreye byose no kuvuga ko nange ngomba kwiyashaka muri iyi myaka itatu n'undi musore n'ugira decision ese ako kazi nakaye Wapi ntabwo mfata munyizere mu gihe gito muramumeze nkanjye Hello Yamutse byose Hanakimwe cyasigaye Okay Sinshobora kubyemera Ariko hari ikintu kibi nayo yemeye kubatera ariko Ama telefone imyenda ihenze amasaha amafaranga yakurahe kwe bagenzi banyu bafashwe bagiye kujyanwa ku kigo bazagororerwa